bakunzi ba East Africa Daily turi kumwe kuri uyu mugoroba cyapo turashimye upende nifuje kumuvuga aho kubera ko hari hamaze imyaka ine apfuye ariko yapfuye hari ku itariki ya munane z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2019 murabyumva ko amaze imyaka ine amaze kwitaba habaye impamvu yatumye ntashobora kubivugaho ku munsi ya ku itariki ya munane ariko mupende urupfu rwe impamvu turugarukaho mubyibuke ko ndetse mubizirikane ko ntabwo mupende ari we muntu wenyine wapfuye muri ya Rwanda nta nubwo ari we washimuswe ntabonerwe irengero na ruriya Rwanda cyangwa ngo urupfu rwe ruyoberane ruba amayobere muri ruriya Rwanda nta nubwo uriya mukozi we wamukoreraga ari we wenyine wahuye na kariya kaga kugira ngo yicwe aburirwe irengero impamvu ya mupende ari big deal ndetse na Kalisa mupende nubwo bashobora kuba badafite isano n'abantu bavanywemo umwuka atari ukubera ko yenda bavuga ngo bari muri opposition nk'uko bashanzwe bivuga ariko bari connected directement na famille ya Kagame ntabwo ari upinzani ntabwo ari ukurwanya leta nk'uko bivuga bari connected n'inzu ya Kagame abikira mupende rero mbere y'uko apfa cyangwa umunsi yapfuye ntabwo yapfuye wenyine yapfanye n'umukozi we w'umwana w'umuhungu uwo inzego z'umutekano zavuze ko ari we wamwishe yari fiance yari afite umufiance we witwaga Alan Rwamu niba ari abbreviation bakora ariko niko bamwita Alan Rwamu bari bariho bitegura gukorwa muti byagenze bite rero bamwe mutigeze mwumva kuri iyi nkuru cyangwa se abayumvise twongeye tuyisubiramo kubera ko hashize imyaka kandi ine kandi Kagame na famiye barashaka ko tuyibagirwa uyu mwana w'umukobwa warimo yitegura gukora ubukwe n'uyu mufiance witwa Alan Rwamu byarabereye hafi rimwe cyangwa ubukwe bwe bwo gusaba bwari buriho bubera hafi nubwa Bertrand Vuningoma izina rye rigiye mwita nkuri ingoma ariko ni Vuningoma akaba ari umukwe wa Kagame Paul na Jeannette Kagame Nyiramongi noneho ucyabanjirije cyangwa se cyatumye mwambura ubuzima bikaba ari telefone yamaze umwanya baganira Bertrand umugabo wa Ange Kagame yari avugana n'uyu Alexia Mupende n'abantu bari baziranye bamwe banavuga ko bari inshuti za hafi niba ngo barajyaga kuri gym zimwe cyangwa se umwe yarajyaga kuri gym yundi yari ondi n'undi ariko ibyo ntabwo ariyo nkuru nshaka kuvugaho nonaha Bertrand uriya mukuru wa Kagame amakuru yizewe yemeza ko Bertrand yahamagaye Alexia Mupende akamubaza impamvu atabonetse mu bukwe bwe bwo gusaba bwo kwa Jeannette cyangwa se bwo kwa Ange Kagame aramubwira ati mu bantu bose nari nzi ko uzaza mu isaba ryanjye ntabwo wagaragaye undi nawe amakuru yemeza ko yavugaga ko yari busy yari afite akazi yari afite impamvu nyinshi zatumaga ataza muri ubwo bukwe cyane cyane ko nawe yarimo ategura iby'ubukwe bwe muri make cyangwa se uko byagenze rero ngo agasozi kagusabye amaraso ntukarenge yakarenze nibwo umufiance wa Bertrand ari we Ange Kagame yahamagaraga Bertrand kugira ngo yenda mubaze bintu bisanzwe by'abantu bakundanye amuhamagaye ntiyashobora kumwitaba barongera barahamagara nabwo ntiyashobora kumwitaba hamagara ubwa gatatu nabwo ntiyamwitaba ku buryo ngo telefone ya Bertrand yamaze hafi isaha
iriho ita itashobora donc itarijwe nyabyo adashobora kumwitaba umukobwa urumva umukobwa wa Kagame umarahamagara undi nawe yishyiriye gahunda ze mu matwi ibyo yakoraga byose nta wamenya arimo aravugana n'undi bavuga nyine ko atashoboye kuza mu bukwe bw'isaba nta yindi gahunda yari inyuma yabyo uretse ko yamubwiraga nyine ko atari afite umwanya kandi nawe akamubwira impamvu atari afite atashoboye kuboneka mu bye ariko kuko bari basanzwe baziranye bagirana ikiganiro genda yaramaje tubuka bwagenze gute ibyo ntabwo tubizi ntabwo mbizi nako icyo nzi cyo ni uko yiyesikizaga cyangwa yamubwiraga ko yamubazaga impamvu ataje mu bukwe ariko baheraho baraganira bamara umwanya munini baganira umwanya munini umukobwa n'umujinya mwinshi aravuga ko nimero y'umusore yabaye okipe umwanya munini atashoboye kumwitaba urumva yenda bari mu Rwanda bashobora kubakoresha za MTN cyangwa se izindi telefone ku buryo ishobora kuba itashobora no kwinjira kwa kundi vuga du akaba adashobora kugira access ubwo umukobwa ahita ahamagara mama we amubwira ibyamubayeho ntiyumva ukuntu ashobora guhamagara umuntu we isaha ikarangira ari kuri telefone agatima karakubita hanyuma amakuru avuga ko yemeza ko bashatse kumenya bakoresheje inzego zabo iyo telefone yahamagaraga umukwe wabo baza gusanga kontakte zari za Mupenda Alexia noneho urupfu rwe ruba deside ako kanya ibyakurikiye nuko bagiye kumufata bakamukata n'ibyuma bamaze kumuca ijosi batwara n'umwana w'umukozi wari uhari wababonye wabibonye byose baravuga bati uyu nawe azabivuga noneho nawe baramwica barabeshya ko murabyibuka ko amatangazo yasohotse bakavuga ko barimo bashakisha uyu musore aho yagiye ko barimo bashakisha umwana w'umukozi wa Mupende ko ari ukekwa kuba baramukase ari wamukase wamwisha mutema mubyibuke yuko umubyeyi wa Alexia Mupende mu gihe bariho bamushyingura yavuze ko n'uriya mwana arengana atari we rwose wishe umwana cyangwa se wishe umukobwa we yamuhakaniye atamuvugishije atamubonye kubera yuko yabibonye ko atari we urupfu rwakozwe na ziriya nzego z'umutekano akenshi biba bigaragara ni hahandi bavuga ngo igisambo uyoberwaho kiguhisha ariko aguyoberwa ntuyoberwa ukwibye ntuyoberwa ukwibye uyoberwaho guhisha igisambo uyoberwaho kiguhisha ariko ntuyoberwa icyakwibye cyane niko byagenze kuri Alexia Mupende ku itariki ya 8 baramwica barangije babigereka kuri uriya umukozi nawe utarigeze ugaragara kugera n'uyu munsi ni ibintu rero tumaze kumenyera tuzi neza ko impfu nka ziriya za leta nyine bashaka icyo bakora bo ntibashaka kukwereka ntibashaka guhisha ko aribo babikoze ariko bashaka gusa ko birimita kuvuga ngo ntabwo ari twembe ariko mu by'ukuri bo bashaka kugira ngo bigaragare ko bo bakwereke ko ubizi bashaka kumenya ko ubizi ko aribo babikoze niko bigenze ntabwo bashaka kubisha na busa baba bashaka gusa kugira ngo ntibemere kumugaragara bavuge bati nitwe twabikoze ariko ubimenye ntunagire gushidikanya ko ari bo babikoze nk'uko nabivuze Alexia Mupende yari afite imyaka 35 yari agiye yariteguye gukora urugo rwe nawe akagira avenir nk'uko na Ange Kagame nawe yashaka gukora urwo ubwe bwarabaye obviously ariko nawe tekereza
iyo relation afitanye n'uwo mugabo we. Umugabo ubizi neza buri munsi abizi akavuga ati wicaye ahangaha ariko ufite ukuboko mu maraso y'uriya mwana wazize amaherere wazize ubusa. Ariko ntakindi nawe arabizi ko ejo n'ejo bundi ashobora kuba ari we, ashobora kuba ari we waba ugiye gukurikira. Ibyo yena ntibashobora no kubiganiraho, ibyo ntabwo mbizi, ntabwo ari nayo intention, nta nubwo ari icyo nshaka kuvuga muri iki kiganiro. Umugambi wari kugira gusa ngo twibwiye ko mu myaka ine ari umwana w'umukobwa urugo mu rugo rwa Kagame mu nzu ya Jeannette hari umuntu wambwiraga ati rwose biriya nta nubwo ari n'ibintu bya ubwo nyine narimo mfata icyemezo ko ndibuze kubivugaho. Avuga ati ntabwo ari ibya Kagame, ni ibya Jeannette n'umukobwa we. Nongere nanjye mbivuge nk'uko nabimubwiye kandi nibyo nizeye. Nta kintu n'imbwa ziramutse zitangiye kujya zicwa n'abantu batazwi muri kiriya gihugu hakaba ikintu cy'abantu batangira kumena amaraso Kagame atabifiteho control, paranoia yagira ntimushobora ntabwo mwamukira, ntabwo bibaho. Abantu benshi bagira akaga gakomeye kuko ikintu cyitwa kuvana kwambura ubuzima umuntu inzego zibikora bagomba byanze bikunze kuba nawe abizi cyangwa se azi n'ababikora bari. Bitabaye ibyo yakwibaza ko ejo n'ejo bundi hari abantu bazajya babikora nabo bakamwigana kugeza ubwo yenda nawe bazamuhekura. Ni nayo mpamvu nanjye ntemera yuko Yesu nubwo decision ishobora kuba yaravuze ati no tugomba kumurangiza sino umwana wacu ntabwo azanezerwa, iyo yaba yaravuzwe na Nyiramongi, ariko nta gushidikanya yuko na Kagame yari informe kuko inzego niwe wazitegetse kujya gukora ayo mabara, guhamagara bariya badana akababwira ati mubigenze nk'uko murangize icyo kibazo. Ubutumwa bari babwumvise, icyo bashaka kuvuga bari bacyumvise, ntabwo byari bikeneye translation na interpretation yindi. Alexi Mupende rero arapfa aziza akamama, ntabwo ubukwe bwa Angela yasabwe, nta kibazo cyari gihari cyangwa se yaterewe ivi umugani, nta mpamvu yari gutuma agira insecurite uretse gusa ko bavuga bati kubera ko gusa nshobora kwambura ubuzima nabikora. Ntacyo ntabwo ari ibintu bitinyitse, bwira bati mama Bertrand ntabwo arimo kunyitaba, hashize isaha iyo okipe sinzo bavugana ndahangayitse. Ibyo kumva ko umwana wa Kagame adashobora kujya kuri hold ntabe donc ntabwo uwashaka guhamagara mu gihe cy'isaha imwe cyangwa iminota ni isaha ishobora kuba ari exageration, ishobora kuba ari n'amakara, yenda yari amaze nk'iminota 20 nayo yindi ishobora kuhitagera kubera ko ari umwana wa perezida akavuga ati ndashaka kumwumva nona, niba amuhamagaye ubuzima bugomba guhagarara, agomba kuba ari standby. Donc muri make amakuru nayo ngayo nuko telefone itari renyabu y'umusore wakundanye nako na umugabo wa Ange baje gukora itohoza cyangwa se iperereza, ni iperereza kuri bo kubera ko bafite igihugu bakoresha inzego, bavuga ko uwamuhamagaraga muri ayo masaha Ange Kagame atashobora kumusanga kumubona kuri telefone yari Alexia Mupende. Bituma rero bituma bavuga bati uyu nguyu umutima w'umwana wacu ntabwo unezerewe, uyu mukobwa agomba gupfa. Nka cya gihanga bavuze ko kigomba kuza ku mbehe kugira ngo yumve ko anezerewe. Nuko Alexia Mupende arapfa, umukozi we arapfa, ubukwe burapfa,
ubwa Kagame na Ange burakorwa. Sinzi ko iriya wabyita ko ari imigisha, ko ari umunezero, niba koko none hafite amahoro cyangwa niba nta kidodo n'uyu munsi kimukomanga ku mutima kikamubwira ati wicishije amaraso atariho urubanza. Bose nk'uko nabivuze, ari Ange Kagame yari afite umukunzi we, ari Alexia Mupende yari afite umukunzi we, navuze mu mazina ari we witwa Alan Rwamu. Ndibaza ko yari abbreviation yindi. Uyu Alan, of course, ubwe bwarapfuye bwa Ange buraba, ntabwo yashoboye nta nubwo yari no kujya gushakisha amakuru y'urupfu, ntabwo bishoboka nawe ubu ugiye gupfa. Uretse twebwe tudashobora gutinya kuvuga iby'urupfu rwa Alexia Mupende kubera ko turi hanze, mu Rwanda barabizi neza icyo yazize, ariko ntibashobora kukivuga, ntibashobora kumuvuga kubera ko babizi neza ko bashobora nabo guhita bamukurikira. Ngo urupfu rwa Alexia Mupende rero, ibyo mutamenye, ibyavuzwe bimwe by'uko ngo yari inshuti yuriya, bakavuga bati ntazubaka ngo kubera ibi n'ibi, ibyo bari barabirenze. Bombi bari baramuvinze on, umwe yari ashatse umukobwa we, undi ashaka umuhungu we, ntabwo iby'inkundo byari bihari. Ikibazo ni uko Ange ngo ashobora kuba yarashatse guhamagara hanyuma ntamubona. Alexia Mupende rero acibwa umutwe, akatwa ijosi, umukozi we nawe wabonye ayo mahano yose baravuga ati kuko abibonye kandi ashobora kuvuga uko byagenze, nawe bamwambura ubuzima. RIB ukora ikinamico, inzego za polisi zikora ikinamico, bavuga yuko barimo bashaka umusore wamukoreraga kubera ko ngo ari we wamwishe cyangwa ko ari we ukekwa ko yamwice ngo amukase n'icyuma. Nubwo ubuhamya bw'ababyeyi ba Mupende bwavugaga ko ibyo ari inzozi bitashoboka, ntabwo babivuze muri aya magambo yanjye, ariko niyo interpretation twabuhaye, niyo interpretation nabihaye nkurikije ijambo ryavuzwe n'uriya mukecuru. Umwana ararengana, ntabwo abanyiciye umwana. Ibi rero reka mujye mureka tubivuge cyane cyane muri anniversaire z'aba bantu, kugira ngo Kigali itazajya yibagirwa yibashye ko wenda ibintu nk'ibi byibagiranye. Kuko iyo bambuye umuntu ubuzima, kimwe mu bituma babikora baba bavuga bati reka tumwikize, mureke ave mu maso yacu, ntakomeze kutubera bada cyangwa se imbogamizi. Iyo ducecetse urupfu rwabo tukarufata nk'aho koko nk'uko Kigali yabyishatse kubyerekana, tukarwakira tukavuga ati na yarapfuye byararangiye, tukamuvinga on, tukibagirwa tugakora iyindi mirimo bisanzwe nk'aho koko nta cyabaye. Umwaka ukagera uwa kabiri bakavuga bati Mupende yaribagiranye, Rwigara yaribagiranye, Karegeya yaribagiranye. Ibyo twakoze twageze ku cyo twashaka. Ni nayo mpamvu aba bantu bamwe cyane cyane nk'aba Seth Sendashonga bafite za Institute Sendashonga, ibi ni ibintu bikomeye cyane mu mateka y'igihugu, kubera ko ibyo bituma iryo zina n'abamwije na circonstances zo gupfa kwe zigenda zimenyekana, urubyiruko rukabyiga rukabyigiraho. Ni benshi bagiye bapfa, hari abantu bapfa bagapfa rwukirago, abo ngabo ntabwo ari bo mvuga, ndavuga babandi babambuwe ubuzima n'ubutegetsi, abo nibo bakwiriye kuzajya haba iyo ntabwo mvuze ko abandi batibuka, abandi bagomba kwibuka cyane inshuro magana. Ndavuga gusa ko iyo abantu bambuwe ubuzima bagapfa igitaraganya, baba bafite ibyo bintu byitwa legacy,
izo legacy zabo rero ibyo bashakaga kugeraho mu buzima plan babaga bafite batashoboye kugeraho kandi atari uko bapfuye rw'ikirago ahubwo bambuye ubuzima ikitaraganya izo legacy zabo rimwe na rimwe cyangwa se nkizo bikazajya bivugwa kugira ngo uwabishe nawe ntiyumve ko koko yacecekesheje abo bantu uwabishe ntavuge ati icyo nashakaga nakigezeho aribagiranye nzamwica bizavugwa amezi abiri atatu ubundi azaba yaribagiranye nicyo niyo intention ubundi ya Kigali nicyo babashaka gukora azaba yibagiranye ntazongera kuvuga abamufiteho cyangwa se abamufite ku mutima bazarira bamushyingure birangire ariko twebwe nka Kigali bazadutinya bamenye ko ntabwo umuntu ushobora kudukorera ibi ngo abikire niko gupfa kw'abariya abantu barimo Kizito barimo Bamupende barimo abantu bose bari influence navuze barimo Basende Shonga barimo Bakaregeya Kigali yo ikibishaka avuga ati ndica umuntu nimara kumwica baramuvuga ariko birabyarangiye mu gihe runaka ni nayo mpamvu rero kubigarukaho igihe biri ngombwa cyose tugomba kujya tubivuga kugira ngo uyu muco uzacike n'ababikora nabo bamenye ko bashobora kuba baribeshye ko kwica umuntu bakamwambura ubuzima byonyine bishobora kuba abasigaye yenda badashaka kubyakira muri ubwo buryo ahubwo bazakomeza kuzajya bibutsa izi circonstances yenda hari igihe kizagera nabo bakumva ikidodo ku mutima wabo ntabwo mbyizeye ariko bakamenya ko bazabibazwa ko abantu bapfuye bati